iyo umuntu yakoraga icyaha ni amategeko bajaga mu article bakavuga ngo iyi ngingo iravuga iyi. Mose yari afite amategeko 613. iyo umuntu yakoraga icyaha ni aya mategeko bajyagamo. uwakoze iki cyaha, uwafashwe asambana yagombaga kwicwa. uwakoze iki cyaha ariko Yesu ageze ku musaraba. Dusome ijambo ry'Imana dusanga mu gitabo cya mbere cy'ibyo ku ngoma, ni ibice 13 umurongo wa 13. Ibice 13 umurongo wa 13 aravuze ngo, nuko Dawidi ntiyacumbukura iyo sanduku ngo ayicure iwe mu rurembo rwa Dawidi, ahubwo ayinyuza hirya ayicura mu rugo rwa Bededomu mu giti. Sanduku y'Uwiteka imara amezi 3 mu bo kwa Bededomu iri mu rugo rwe. Uwiteka aha umugisha urugo rwa Bededomu n'ibyo yari afite byose. Mbere gato 15, ibice 15 nico gitabo murongo wa 28. Uko niko Abisiraheli bose bazamuye isanduku y'isezerano ry'Uwiteka basakuriza hejuru bavuza ihembe n'amakondera n'ibyuma birenga bacuranga neberu n'inanga. Amen. Yesu ashimwe. Kuko twivuze amazina, nitwa Mugabe Benjamin, korera Imana hariya mu rurembo rwa Nyagatare. Rero nifuje kubana namwe. Haleluya. Nifuje kubana namwe, niho dukora umurimo w'Imana, dukora imirimo itandukanye Imana igenda idushoboza. Ndi umupasitoro, icongeyeho ndi n'umwarimu w'ishuri rya Bibiliya, n'indi mirimo Imana igenda idushoboza tuza tuyikora. Ndishimye kubana namwe. Bushize twari muri hariya kuri Paruwase Gatenga, mu mezi ashize tubagirira ibihe byiza. Nanone twaragarutse ejo, twateraniye n'ubundi mu itorero rya Karambo muri Gatenga Paruwase. Twagiranye ibihe byiza. Imana rero yabishimye ko uyu mugoroba tubana. Izina ry'Imana rihabwa icubahiro. Haleluya. Reke mbabwire, muzamutinda kuri uyu mugabo Yesu, muzamukomerera kuri Yesu. Haleluya. Aho gutindana n'abantu cyane, watindana na Yesu. Amen. Kuko abantu ibyo bashobora kuguha ibintu bakabikwaka, abo ni abantu. Bashobora kuguha umwenda bakawukwambura, ariko umwenda Imana yaguhaye ntawawukwambura. Icyo Imana yakuvuzeho ntawakikwaka. Yozefu bene se bamwambuye ya kanzu bari baramuguriye, ariko ntibamwambuye umwenda Imana yari yaramuguriye. Ntibamwambuye umwenda Imana yamwambitse. Abantu bashobora kutwambura imyenda batwambitse, barashobora kutwambura ibyo baduhaye, ariko Imana ntibatwambura icyo Imana yaduhaye. Haleluya. Ageze kwa Potifari, muka Potifari yamwambuye rya koti yari yaramuguriye, rya koti yari yaramuhaye yararimwambuye, ariko ntiyamwambuye isezerano ryari riri muri we, ntiyamwambuye icyo Imana yavuganye nawe, ntiyamwambuye amasezerano y'Imana, ntiyamwambuye umugambi w'Imana, ntiyamwambuye, oh haleluya, ntiyamwambuye icyo Imana yamuvuzeho. Rero Yesu muzamumukunda. Haleluya. Yesu ni mwiza. Narimo mbivuga ukuntu Yesu yadukunze. Muri Matayo ibice 13 hariya ku murongo wa 45 havuga hejuru y'imarigarita. Imarigarita ni izahabu. Imarigarita irahenze. Imarigarita ni ibuye ry'agaciro rikomeye cyane, ariko rikunda kuboneka mu mazi, kandi akenshi usanga riryamyeho inzoka. Riba ririmo mu kintu kimeze nk'agakono, nk'igikono kiba kiryamye mu kintu. Mbese kugira ngo uzashikire ririya buye ni ukubanza ukicira iya nzoka, kuko iryo buye riba riryamyeho
inzoka. Kugira ngo urishikire rero ni iry'agaciro, ni ryiza, rirahenze, ariko kugira ngo urigereho ni ukubanza kwica iriya ya nzoka. Uko niko Yesu yabigenje. Yesu yabonaga turi ubutunzi bukomeye, haleluya, ariko akabona Satani aturyamye hejuru. Twari mu bubata bwa Satani, nta byiringiro byo kuzabaho twari dufite, twari dutandukanijwe n'Imana Data Rurema. Ariko Yesu nyiri imbabazi, Yesu nyiri rukundo, Yesu wacu ugira neza, aremera araza, amena Satani umutwe. Yesu asingira bwa butunzi, ari ryo torero ryiwe. Niyo mpamvu umwanditsi yanditse, n'umuririmbyi yabiririmbye mu kanya murabivuze ngo imbaraga zose zandwanyaga yaziribatiye Igorigota, n'ibisigisigi byazo nta mbaraga bikidufiteho. Hashimwe Yesu wanesheje. Mwumva ukuntu Yesu adukunda, haleluya. Mukomere kuri uyu murimo wa Yesu ko turakora mu gihe cyane mugoroba. Binibukije hariya wa mukire ngo abona abantu baraho badafite akazi, babashomeri, badafite akazi, badafite iyo berekera, nta cyerekezo bari bafite, ngo arabahamagara abaheza akazi. Bibiri zivuga ngo hari abo yafashe saa 3, ariko ngo asanga abandi ba saa 3. Bigaragare ko hari abandi bari babanje muri saa 1, abandi saa 3 abashira mu kazi, abandi saa 6, abandi saa 9, abandi saa 11, kandi bose bari busoze saa 12. Bose bari busoze saa 12, kandi bose uwatangiye mu gitondo saa 1 kugeza n'uwatangiye saa 3, n'uwakoze saa 6, n'uwashize mu murimo saa 9, n'uwa saa 11, bose bagombaga guhembwa idenariyo imwe. Amen. Uwatangiye mu gitondo arajurira ati, kuki abandi bakoze isaha imwe ubahaye idenariyo imwe, natwe twakoze umunsi wose rikarenga uduhaye idenariyo imwe? Arababwira ngo hari aho mbarenganije, twumvikanye imwe, igihembo ni idenariyo imwe, niyo mbahaye. Amen. Kandi ngo ajye guhemba hera ku basangahe, ku ba saa 11 bikigoroba. Muzi icyo bishatse kuvuga? Uwatangiye mu gitondo saa 1 uwo ni Adamu, uwatangiye saa 3 ni Aburahamu, uwatangiye saa 6 ni Mose, uwatangiye saa 9 ni abahanuzi, abatangiye saa 11 ni twebwe itorero. Haleluya, ni twebwe itorero. Kandi ajye guhemba ahera ku ba saa 11. Reka mbabwire, Yesu nahemba azahera kuri twebwe itorero, kuko ni twebwe yaguze amaraso yiwe, ni twebwe yapfiriye ni twebwe yapfiriye, ni twebwe yazashaka. Yesu natangira guhemba azahera kuri twebwe. Kandi iyo denariyo nayivugaho byinshi, reka yivugeho kimwe gusa. Iyo denariyo ni ubugingo twese tuzabona. Haleluya, ni ubugingo twese tuzabona. Ariko Yesu najya guhemba azahera kuri twebwe itorero, twebwe yaguze amaraso yiwe. Haleluya, twebwe nitwazaheraho, twebwe yaguze amaraso ye. Reka mbabwire, ubwo ko turakora amasaha ngahe, turi gukora ku masaha ngahe? Imwe. Ko turakorera ku isaha imwe. Isaha ya ryari? Saa 11, isaha ya mugoroba. Bwoko bw'Imana bakristo, ni mwihangane, ni isaha imwe tuhaye dukoreraho. Yesu akagaruka, Yesu akaza kujyana itorero ryiwe. Haleluya, Yesu akaza kujyana itorero ryiwe. Ndatekereza nta wasinzira mu isaha imwe. Isaha imwe umuntu agomba kuyihanganira, nta wasinzira mu isaha imwe. Ni mube maso, ni igihe gitoya Yesu akagaruka. Haleluya. Reka tujye mu ijambo, ni umwanya mutoya no kubasuhuza. Tujye muri iri jambo dusomye. Natekereje ko tuganira muri aka kanya gatoya gutunga Kristo cyangwa se gutunga Imana. Haleluya. Gutunga Imana mu rugo rwawe, gutunga Imana mu mutima wawe, gutunga Imana mu byawe byose ufite, ugatunga Imana. Dusomye rero ni mu gihe cy'abatambyi. Hari umutambyi Eli, ndavuga ndimo nihuta. Hariho umutambyi Eli. Eli yari umutambyi, aza kubyara abana biwe bahungu babiri. Abyara uwo bita Hofoni na Finehasi. Yari yarabyaye abahungu babiri. Bukeye aba bahungu baza gukora ibyaha. Eli akora ikintu kibi, ntiyacaha abana biwe, ntiyabashiraho igitsure, kandi abenabe barimo bakora ibyaha, kandi bakabikorera ku gicaniro. Hari ibyaha nka 3 bene Eli bakoze. Icyaha cya mbere bene Eli bakoze,
ngo nuko bagayaga amaturo abantu baje gutamba. Umuntu yazanaga inka y'umukara bakamubwira ati turashaka iy'umweru, bazana ibara runaka bakavuga toya iryo bara ntiturishaka, ngo barivovota abantu bibabaza Imana, Imana irababarira mu ijuru. Cyaha cya kabiri bene Eli bakoze, ngo bakoze icyaha cyo gusambana kandi ari abatambyi, ngo igihe igitsina gore cyose cyazaga mu mahema ngo barabasambanyaga bibabaza Imana. Icyaha cya gatatu bakoze bene Eli, ngo nuko bajaburaga inyama ku gicaniro, ngo bari bararekoze ibintu bimeze nk'utufurusheti ngo bakajabura inyama kandi bazijaburaga ari izabo. Byari bishatse kuvuga iki? Ni ugukora mu gihe kitari cyaha, ni ukudategereza amasezerano y'Imana. Kubera ibyo byaha bitatu bakoze, Imana irababara, ibwira umukozi w'Imana Samweli umuhanuzi, iramubwira ngo hari icyo ngiye gukora muri Isiraheli, abazacumva bose amatwi yabo azacura injerere. Nibwo Imana yabahagurukirije Abafilisitiya. Abafilisitiya baraza barwana n'Abisiraheli barabanesha. Isiraheli avuga ngo mureke twiyambaze isanduku y'isezerano, ahari isanduku y'isezerano riri budufashe. Ubundi gihe barwanaga urugamba bakabona kuko bagiye kuneshwa, biyambazaga isanduku y'isezerano kandi ryarabafashaga. Mu gihe isanduku y'isezerano ryageraga ku rugamba baratsindaga. Amen. Ariko uwo munsi bajyana isanduku y'isezerano naryo ntiryabatsinda, naryo riranyagwa rijya muri Ashidoti. Reka mvuge buke Ashidoti. Yosuwa arimo arwana, ageze mu gihugu, Yosuwa ngo ararwana, ngo imidugudu yose y'Abanaki, ngo asigaza imidugudu 3 gusa, ngo asiga Gaza n'Igati na Ashidoti. Ngo iyo niyo midugudu 3 yasize, ngo yaravuze ngo nta ntwari zaturuka muri iyi midugudu, nta muntu ukomeye zaturuka muri iyi midugudu. Ariko mwumva igitangaza cyabaye, Gaza niho haturutse Delila, Gaza haturutse Goliyati, Ashidoti nibo banyaze isanduku y'isezerano wa munsi. Reka nkubwire, hari ibyo usuzugura, hari ibyaha usuzugura, birava ngo kwifuza, hatangira kwifuza kwakora kukabyara icyaha, icyaha kigakora kikabyara iki? Urupfu. Yesu adufashe. Haleluya. Isanduku y'isezerano ngo bagiye ku rugamba bararwana, ngo barwanye rya sanduku y'isezerano ngo riranyagwa, barijyana mu bunyage riragenda. Reka mbabwire ibizabaga mu isanduku y'isezerano. Haleluya. Timuza muryumva se? Mwumva isanduku y'isezerano? Reka mbabwire ibintu byabagamo. Ubundi isanduku y'isezerano habagamo ibintu bitatu. Habagamo manu. Manu ni iki? Manu ni bya biryo Imana yagabira Isiraheli ya myaka 40 bari mu butayu. Imana ibwira Mose ngo uzafata agaseke ushiremo manu, muzereka abana banyu kuko nigeze ko batunga ibyo kujya bivuye mu ijuru. Niyo mpamvu Isiraheli bagira rasengesho rivuga ngo uduhe ibyo kujya byacu uyu munsi, ejo sahawe ahawe n'uyu munsi. Amen. Icya kabiri cyabaga mu isanduku y'isezerano habagamo ya mategeko 10 Imana yahaye Mose. Muribuka Mose wa munsi bambutse bavuye muri Egiputa bageze mu butayu, nyuma y'amezi 3 Imana yabwiye Mose ngo nazamuke ku musozi wa Sinayi bajya kuvugana nawe. Mose arazamuka ku musozi wa Sinayi. Mose hageze Imana yamuhishuriye ibintu bibiri cyane. Yamuhaye ya mategeko 10 irongera kandi mwereka igishushanyo mbonera cy'ihema bazubaka mu butayu gibonaniro n'Imana. Amen. Haleluya. Ya ngico rero habagamo ya bisate bibiri by'amategeko 10 nibo byabaga mu isanduku ry'isezerano. Icya gatatu cyabaga mu isanduku ry'isezerano cyenda bankuko ivugaho umwanya mutoya, habagamo inkoni ya Aroni. Mutazitiranya n'inkoni ya Mose. Hari inkoni ya Mose yahindaga ikora ibitangaza, ariko iyi ni inkoni ya Aroni. Iyi nkoni ya Aroni yatangiye ryari? Isiraheli, tuvuge ngo haleluya. Isiraheli murabizi kuko Mose avuka kwa Lewi, Mose avukana na Miriam, Mose avukana na Aroni. Bose kandi nibo bari bayoboye Isiraheli. Mose ni wari umuyobozi mukuru, Aroni yari umutambyi, Miriam yari umuhanuzi akaba n'umuhimbyi. Baravuga atari ko se tuzahora tuyobowe n'inzimwe gusa ya Isiraheli nzimwe, ese mu yindi nzu nta bandi banyabwenge baturukamo? Babwira Mose ngo rero uyu munsi twanze ubuyobozi bwawe. Mose kuko avuganaga n'Imana kanwa ku kandi, Mose ngo aragenda ririra Imana. Abwira Imana ati wa Mana we, Isiraheli banze ubuyobozi bwanjye ndi bukora iki? Imana tumva icyo uzakora. Haleluya. Haleluya. Tereka nkubwire icyo uzakora. Ugende ufate imiryango 12 ya Isiraheli, uhere kuri Reubeni imfura ugeze kuri Binyamini uko ari 12, ufate inkoni zumye, ugende wandikaho amazina, buri muryango wandikeho kuri ya nkoni wandikeho izina ryabo, inkoni wandikeho izina ryabo, ufate inkoni 12 zumye uzishire mu isanduku. Hanyuma nyuma y'iminsi 3 inkoni muzasanga yararabisha,
abo nibo Imana izaba yarishimiye kuzayobora abandi. Amen. Mose abibwiye iteraniro bahamagaye, ababwiye ayo makuru, baravuze ati ibyo biroroshe turabikora. Reubeni yandika izina ryiwe, Simiyoni ryiwe, Yudi ryiwe, Isikari, ari uko ari 12 bose bandika amazina yabo. Bazanditse bafata za nkoni bazishize mu isanduku, barafunze barakinze. Nyuma y'iminsi 3 ngo bagiye gufundura, basanga inkoni yo kwa Aroni n'ubundi niyo yarabishe. Amen. Reka mbabwire ibyari biriho. Basanze iriho ibintu bitatu. Yarabije yari iriho ibintu bitatu. Ikintu cya mbere cyari kiyiriho, yari iriho imbuto yeze. Icya kabiri cyari kiyiriho, yari iriho imbuto itari yera. Icya gatatu yari iriho indabo zihumura neza. Ibyo byashakaga kuvuga iki? Tuvuge ngo haleluya. Icyo byashakaga kuvuga iki? Byari bisuye Yesu Kristo. Nicyo byashakaga kuvuga. Uko banze Mose, uko banze ubuyobozi bwa Mose, byari bishatse kuvugwa ni Kristo waje mu Bayuda, waje muri bene wabo ntibamwemera. Niko umwanditsi yanditse, yaravuze ngo yaje mube ntibamwemera, ariko abamwemeye bakizera izina rye yabahaye ubushobozi, yabahaye ububasha, yabahaye competence, yabahaye ubushobozi, yabahaye ubushobozi, yabahaye ubushobozi, yabahaye ubutware bwo kwitwa abana b'Imana. Haleluya. Bavugaga ko Yesu azaza bakamwanga. Hanyuma iriya minsi 3 za nkoni zamaze, byavugaga ko Yesu azamara iminsi 3 ari mu mva. Amen. Za nkoni zumye byasuraga umubiri wa Yesu, warakubiswe. Yesu muri wari wakubiswe, wari umubiri utari wo kwifuzwa. Haleluya. Bya bintu bitatu basanze, indabo, imbuto yeze, byasuraga Yesu kazaza hano ku isi, akakora imirimo yiwe yose, agasubira kwa se, akaboneka ari imbuto yeze. Reka mvuge mwaka kantu, tuvuge ngo haleluya. Yesu wa munsi amaze kuzuka, azukanye ubutware, yatse Satani ubutware, yatse Satani urufunguzo. Yesu ngo arazamuka, babagora ngo bagiye kumukoraho, arabwira ngo nimundeke mbanze nje kwa data nje gutanga raporo. Yesu ngo arazamuka, ageze kwase ngo yazukanye amaraso yo ku rutoki rw'urukumwe, ngo ahageze aminjagiza ku ntebe ya se. Imana irasekera amubwira ngo watuma yatuma nkawe, iramubwira ngo urakoze umurimo naye nagutumye ukoze nk'abagabo. Imana amubwira ngo rekera nkubwira amazina ngiye kukwita. Irakubwira ngo ijambo rya mbere nguhaye izina riruta andi mazina yose, abari mu isi, abari ikuzimu, abari hejuru bazagupfukamira, kandi nta rindi zina agakiza kazabonerwamo atari izina ryawe. Hashimwe Yesu, hashimwe Yesu wanesheje. Oh haleluya, oh haleluya, haleluya. Yo, niyo mpamvu Yesu wa munsi ku musaraba, umusaraba Yesu ndawukundama, ni wa munsi Yesu ku musaraba. Yesu hari amagambo yavuze arindwi, reka mbe kuvuga muri mwe gusa. Yesu aravuze ngo birarangiye byose. Reka mbe kubabwira ibintu byari birangiye. Ijambere cyari kirangiye, urubanza rw'ibyaha rwari rurangiye. Haleluya. Iyo umuntu yakoraga icyaha, na amategeko bajaga mu article bakavuga ngo iyi ngingo iravugiye. Mose yari afite amategeko 613. Iyo umuntu yakoraga icyaha, nayo mategeko bajyagamo. Uwakoze icyaha, uwafashwe asamba yagombaga kwicwa. Uwakoze icyaha, ariko Yesu ageze ku musaraba. Haleluya. Urubanza rw'ibyaha rurarangiye. Haleluya. Urubanza rw'ibyaha rwararangiye. Mwikubitiro bamuzanira wa mugore, kandi wa mugore amategeko ya Yuda wari wafashwe asambana. Yesu ngo baramuzana bashatse kumugerageza. Yesu ngo yandika hasi, ntituzi ibyo yanditse, ariko abiga Bibiliya baravuga ngo yarimo yandika mu mutima w'umuntu. Akavuga ngo niyo nanjye batambonye, ariko nakoze icyaha sinamutera ibuye. Ngo Yesu yunamuke asanga wa mugore asigaye wenyine, aramubwira ngo genda urababariwe, tukongera gukora icyaha ukundi. Urubanza rw'ibyaha rwararangiye. Amen. Icya kabiri, mu ijambo birarangiye, impongano y'amaraso ya kera yari ivuyeho. Kugira ngo umuntu ababarirwe, nuko yagendaga akazana agatamba, amaraso akameneka kugira ngo umuntu ababarirwe. Abakene bari baraharenganiyeho. Udafite itungo mu rugo, nawe wari wemeye kuja kwirukanka inyuma y'inuma, kandi akazana inuma nzima idafite inenge, itamugaye, itamenetse ijisho, inuma nzima, bakavugira ibyaha. Ariko Yesu yaje ari igitambo kimwe kuzageza iteka ryose. Niyo mpamvu ibindi bitambo byose, haleluya, Yesu yaje ari igitambo kimwe kuzageza iteka ryose, kandi yaje ari umutamzi umwe kuzageza iteka ryose. Kuko abatamzi babaga benshi, impamvu abatamzi babaga benshi nuko bapfaga, ariko dufite umutamzi umwe, ni umukuru w'abatamzi. Ubwo atagifa nanjye singipfuye,
njyewe na Yesu turi umwe. Kandi abatambyi ntabwo Imana yigeze ibashiraho indahiro, ariko kuri Yesu Imana yamushizeho indahiro. Yaravuze ngo ni ukuri ubaye umwana wanjye ndakubyaye, ubaye umutambyi uruta ba Melikisedeki, uruta abandi batambyi bose. Oh, haleluya. Cya gatatu kiri mu ijambo birarangiye, ubutware bwa Satani burarangiye. Muzi ukuntu ubutware bwa Satani bwarangiye? Ikimo kubabwira hano hasi haba amasi 5. Yesu yaramanutse agera ya Kebari. Kebari naho dushingura abacu badusize, haba ari abapagana abakizwa baje muri Kebari. Ariko bagera hari imbere hariho ande masabiri, hariho bita Shehori na Hadesi. Shehori ni abakiranutsi babaga, niho Abrahamu, niho banabanyamutunzi niho babaga. Naho Hadesi niho haba abanyabyaha na magingo n'ubu baba muri Hadesi. Hagati ya Hadesi na Shehori hari urwobo runini bita Busosi. Uru rwobo runini ni ukugira ngo uturutse muri Hadesi atazajya muri Shehori. Kandi uru rwobo rutegereje kuzatabwamo Satani muri cya gihe cy'ingoma y'imyaka 1000, ubwo tuba turi hariya mu mahema na Abisiraheli, hariya mu mahema i Yerusalemu twimana Kristo ingoma y'imyaka 1000. Satani nibwo azatabwa muri uru rwobo. Amen. Yesu araza ageze hariya muri Shehori, abwira abera bari bakingiraniye, arabwira ngo nawe ubutware nimukomere, ngiye kunyaga Satani urufunguzo mbakingurira hamuboheye, mzamure paradizo yizamurane n'abera bose bafanye ibyiringiro. Haleluya, haleluya. Yesu haleluya. Munemere bwe mwaka kantu murabizi ko Lazaro na Nyamutunzi hari ikiganiro bakoranye. Ya Lazaro Nyamutunzi, murabizi ko Nyamutunzi yagiye muri Hadesi, naho abanyabyaha baza bajyana amagingo n'aya ngaya. Yaramubwiye ngo mbabarira ubwire Lazaro yo anoherereze kutuzi, tonyangire ku rurimi rwanjye kuko ahandi ndikumva naniwe, ndikumva ndimosha. Arambwira ngo hagati yanjye nawe hariho urwobo. Arambwira ati rero mbabarira utume Lazaro ajya imusozi, yongera abwira abantu bitware neza, yongera ababwira abantu bave mu byaha, abwira abantu ngo bakizwe. Arambwira ngo mwisi hariho abahanuzi, hariho intumwa, abatazabumvira bazagusanga aho ngaho. Arambwira ati mbabarira rero mfite bene wacu 5 bajye kubaburira. Abo bene wabo 5 murabazi, n'ibyiyumviro 5 bigize umuntu. Nibo bene wabo 5, n'ibyiyumviro 5 bigize umuntu. Ugutwi ni kutumva ijambo ry'Imana kuzarimbuka, amaso nadahitamo kureba neza, amaboko nakora. Haleluya. N'ibyiyumviro 5 bigize umuntu. Reka ime kubigarukaho. Imana tuweze Yesu wacu cyubahiro. Imana binibukije we, reka ime kuvuga ibi bintu we. Wa munsi Imana yigeze kubwira Mose, iramubwira ngo Mose we ufate Aroni n'abana biwe ngo bamene amaraso ku bintu uyasige ku matwi, uyasige ku gikumwe, uyasige no kwino ry'igikumwe. Bashakaga kuvuga iki? Amatwi ni ukugira ngo azayumva ntakazayumvirana. Ariko abantu barimo kumva na umubwira ngo naca hagaca hangaha azayumva. Amen. Amaboko ni ukugira ngo imirimo yiwe yose ibe yejejwe. Ino ni ukugira ngo adasitara kandi adasitaza abandi. Amen. Bene wabo 5 yamubwiye rero n'ibyiyumviro 5 bigize umuntu. Nibitumva ijambo ry'Imana bizakurimbuza. Haleluya, haleluya. Rero reka tugaruke. Ngibyo ikintu iyo nkoni rero yankoni. Haleluya. Narimbabwiye ngo hari imbuto yeze. Imbuto yeze yasobanuraga Yesu Kristo kazaza hano kwisi azakora imirimo yiwe yose, narangiza ajye kwase aboneka imbuto yeze. Imbuto itariyere yarabize kuri yankoni, twasanze kuri yankoni. Imbuto itariyera isobanura ivuga itorero ry'Imana riri hano kwisi. Titurera umunsi umwe nitwera Kristo azaza gusarura itorero ryiwe. Amen. Zirandabo zihumura neza, ayo ni amasengesho yabera. Iyo dusenga mu kuri no mu mwuka, Imana izitwumva, nico gihe tunezerwa ikaduheza ibisubizo biturutse mu ijuru. Amen. Irambwira ngo iyo nkoni rero nayo uzayifate uyishire mu isanduku gisezerano. Ngibyo ibintu 3 byabagamo. Isanduku Abafilisiya bararitwara. Abafilisiya batwara isanduku gisezerano, riragenda. Abafilisiya baravuga ati bari bafite ibigirwamana byinshi, ariko hari ikigirwamana cyabo cyari gikomeye cyane cyitwaga Dagoni. Baravuga ati isanduku gisezerano iyi ni Imana ya Isiraheli twayifashe. Dagoni ni iduhaye kunesha iyi Imana ya Isiraheli. Rero mufate Imana ya Isiraheli muyiraze hamwe na Dagoni.
ati mureke zirarane n'imana ebyiri, zirara ziganira, zirara zungurana ibitekerezo, ziranavugana, muzireke zigume ziganire, ibindi tuzabimenyesha. Yo, haleluya. Imana ya Isiraheli iravuga ati mureba agasuzuguro, bageze naho bandazana n'ibigirwamana, ati nzabemeza, nzabigisha, sinzavuga muri Isiraheli ariko nzabemeza, bazamenya ko ndi Imana idaharikanwa n'utundi tumana, bazamenya ko ndi Imana yihagisha. Ngo mu gicuku Imana ngo yitamuriye ngo Dagoni iragwa, igwa yubamye, yubarariye Imana ya Isiraheli. Amen. Abatambyi ba Dagoni ngo bagiye kureba mu gitondo ngo basanga Dagoni yaguye, baravuga ngo ibintu ntibisanzwe, atariko byaba byashika, reka tubyihanganire. Ngo barongera kandi barayibyutsa, ngo bigejeje kandi nijoro ya Mana ya Isiraheli. Haleluya. Ngo iba nkiyishaganya, ya Mana iba nkiyitamurura muri rya sanduku gisezerano. None ngo basanga Dagoni yabayishingwe, akaboko kagiyiriya, umutwe wagiyiriya, akaguru kagiyiriya, igihimba cagiyiriya. Amateka ya Dagoni yahise arangira uwo munsi. Hashimwe Yesu wanesheje. Imana yavuga ngo si ibyo ngibyo gusa, zabigisha cecetse, si ibyo ngibyo gusa, ngo mu gace gatoya Imana ibateje ibishute, ari umugabo ari umugore, ibishute birabafata, urugo rwose rugira ibishute. Ndetse Imana avuga ati si ibyo ngibyo, ngo ibohereze imbeba mu mirima ziga imyaka yabo, kuko Afilistiya bagiraga intara 5 zari zikomeye. Baravuga ati ibi ni ibiki bibaye. Oh, haleluya. Isanduku bararifata, abo bari barinyaze muri Ashidoti, barijyana Ashidoti biranga, barijyana Igaza biranga, barijyana Igati biranga, barijyana Eshekuroni biranga, barijyana Ekuroni biranga, mu ntara 5 zose z'Abafilistiya. Ariko bahura n'ibyo bibazo, baravuga ati twakoze ku Mana idakorwaho, iyi ni Imana ya Isiraheli twakozeho. Ati rero, yo haleluya, ati cyo tugomba gukora rero, mureke Imana tuyohereze muri Isiraheli, atari ko dore ukuntu dukora. Iyi Mana kugira ngo tuyohereze, mureke dukora ubufindo, turebe koko namba aribyo, namba twarakoze ku Mana ya Isiraheli itazikorwaho. Mureke dufate inkebyiri tuzisigishe ibyazo, hanyuma tuzihambireho ku magare, duhambire n'isanduku gisezerano, nizerekeza inzira igiye Yerusalemu, ijya muri Isiraheli, tuzamenya ko twakoze ku Mana ya Isiraheli. Nitubona zihaye inzira y'uruhore, ubwo n'ibyago bizaba byaradushikiye kimwe n'abandi. Twihuse rero ibyo bintu barabikoze, ngo zanka bakizikubita zerekeye muri Isiraheli. Haleluya. Zerekeye muri Isiraheli, ngo bazigejejeyo. Amen. Haleluya. Bazigejejeyo, bafashe rya sanduku gisezerano, barishize hasi, baryururukije. Abasore b'Abanyesiraheli 70, abasore 70 baravuga ati ariko si Imana bahora bavuga iba mu isanduku gisezerano, wayireba tukareba ibiba muri iri sanduku gisezerano. Abasaza bavuga ati mwabana, Imana yabwiye Mose ngo nta wayirebesha amaso y'umubiri ngo abeho. Mose yigeze kubwira Imana ati Imana waniyereka nkakureba. Imana ati Mose we ntiwandebesha amaso yawe ukiriho, wapfa. Atari kubwugumye guhata, reka nkwereke mu mwirugo, mu minimini z'ibitugu byanjye. Ngo Imana yeretse Mose, Mose asa nkuhwereye. Haleluya. Baravuga ati mwareka kureba iri sanduku gisezerano, atoya reka turebe ibibamo. Ngo barapfundura aba basore, ngo bakirirebamo, bahise bagwa aho ngaho bose kare 70, ntawigeze urokoka. Isanduku bararifata barishira kwa Abinadabu, rihamara imyaka myinshi. Nibwo Dawidi yimye, tuvuge ngo haleluya, haleluya. Nibwo Dawidi yimye. Dawidi amaze kwima, Dawidi amaze kuba umwami wa Isiraheli, aravuga ngo sinahwema, sinatuza, ntari nagarura Imana ya Isiraheli mu buturo bwayo. Haleluya. Ntari nagaruriya Imana ya Isiraheli mu buturo bwayo. Amen. Haleluya, haleluya. Nibwo Dawidi icyo yakoze niki, yahise ahamagara abantu biwe, arabwira ngo nitugende tujye kuzana isanduku gisezerano, turikure kwa Abinadabu, ndizana iwanjye ibwami wanjye. Niho ubwami bwanjye buzakomera, niho nzagira imbaraga, niho nzagira icubahiro, niho nzashigwa hejuru, niho ubwami bwanjye butazajegajega. Nuko nzacura isanduku gisezerano nkaricura iwanjye. Tuvuge ngo amen. Haleluya. Dawidi aragenda ararizana, ari kumwe n'abandi bagabo benshi barimo bawuzi, aragenda ararizana. Ngo akirigeza mu nzira, Dawidi akora ikosa rikomeye cyane.
isanduku y'isezerano yigana abanyamahanga. Imana yarabwiye Mose ngo abazikora isanduku y'isezerano ni Abalewi, ariko Dawidi nawe ngo afata inka arihambira ku nka ngo ayohereza za nka ngo zigende zihetse isanduku y'isezerano ngo zirijyane i Yerusalemu. Zigeze nzira rero za nka ziratsikira, isanduku rishaka kugwa, ngo genda kugwa, Uzi abaraje ashaka kuramira isanduku y'isezerano. Imana avuga ngo dore uyu mugabo Uzi utagira isoni, Uzi ugiye kumfasha, ngewe uzafashwa ndi Imana? Ndi Imana yihagije sinzafashwa. Hari kabindi ngabingaye byatumye Uzi afa. Icyambere, Uzi yaragiye gukora ku isanduku y'isezerano atari umutambyi, atavyemerewe. Icya kabiri, Uzi yogeye yirata ngo wa Musa, ariko nawe Mana wa Musa naragufashije, nawe urabizi wa Musa arugiye kugwa naragufashije. Imana avuga ati uyu mugabo ntabyo arimo, reka mukurumbanye mwica. Ako kanya Uzi barapfuye. Dawidi ataho ikibazo kirabaye. Iri sanduku y'isezerano rifite inkozo, ryaraye ikorera Abafilisiti ibitangaza, ryabakoreye ibintu bikomeye. Iri sanduku y'isezerano haleluya, iri sanduku y'isezerano ryaregisha abasore 70 b'Abanyesiraheli. None Uzi nk'umugabo kicegera canje narinzanye, Uzi nawe warapfuye. Ubu ni ngewe riri gushaka, rirava kuri Uzi, ari ngewe ryica. Ashwi nanjye ntabwo nkiritwaye. Isanduku y'isezerano babwira umugabo uraricumbikira, ati reka. Uwo babwiye wese ati reka, uwo babwiye wese ati reka tuza amakuru yaryo, nta waricumbikira isanduku y'isezerano. Riramara abantu, riratumara pe, riburaho rishya. Sinzi waje kubwira Dawidi atari ko nyamara hari iwawe munga mu bantu ba mu baturage bawe hari akagabo kagakene, hari agakomeye agakene, umugabo witwaga Uzi, umugabo witwaga Obededomu, ngo yari umukene kandi natangaye. Abakene no kubyara, Uzi mu rugo rwe hari abantu 62. Abo ni abantu bose yagombaga kugaburira Uzi, kandi ari umutindi nyakujya. Obededomu mu rugo rwa Obededomu hari abantu 62, kandi bose yagombaga kubagaburira, kandi Obededomu yari umukene, umutindi nyakujya. Rero aratugoye muri jyane kwa Obededomu, aranatugoye wa mugani. Kandi Obededomu ntabwo yari umunyesiraheli wuzuye, yari umugiti, yari umunyesiraheli yuzuye. Ati isanduku y'isezerano ni muri jyane kwa Obededomu. Tariho muri jyane, aranatugoye n'ubundi wa mugani, niwe ugenda ufunguza, niwe ugenda asabiriza, niwe kwivuza bitugora, niwe. Ati muri jyane twanagira nuko n'uwo mugisha rikana mukurumbanya nabiwe bose. Ati wenda ikizatugora tuzagorwa gushingura, tugogwenda no kugura amasanduku yo kubashiramo, ariko ibyo bizaba bikemutse. Ati nimureke rero rije kwa Obededomu, riri bumuhinguranye, Obededomu riri bumwica. Ngo baragikoreye, bararijyanye, ngo rigihinguka ku marembo. Tuvuge ngo haleluya, ngo rigihinguka ku marembo. Obededomu aravuga ati ngiki cyo nabuze, ngiki cyo nari narategereje, ngiki cyo nari narabuze mu buzima bwanjye. ngiki mu buzima niki nari narabuze. Nari narabuze Imana Isiraheli kwicumbikira. Atari ku Imana igira amakondisiyo, igira ibyiza isaba. Iyi Mana ndabizi kitazibana n'icyaha, iyi Mana ntiziba mu mitima yanduye, iyi Mana ntizikorana n'abanyabyaha. Inzibanga ryayo ahamagara umudamu, atari ko madamu we sheri wa Musi, niyo batatubonye twaratonganye, mbabarira. Umugore ati ndakubabariye. Mwabana mwe hari icyo mwaratubonyeho, mwabana mwe hari icyo mwaratubonyeho. Ati ndacu najye korera satira. Obededomu ati nimubabarire ibyo nakoze byose we. Ngo habaho kwihana, ngo barababarirana abo mu rugo rwa Obededomu bose. Ngo isanduku ribarigeze kwa Obededomu, ngo agije kwa Obededomu. Obededomu aravuga ati ni umugisha ngize, ibyo nari narabuze ndabibonye. Haleluya, mbonye Imana ije mu rugo rwanje. Arangije abwira umugore ati madamu, nguyu umuntu mukuru nari narategereje. Ngo ararifashe rya sanduku y'isezerano, ngo arishira ku mutwe w'umusego wiwe, ngo aragisegura. Ni kumwanditsa indirimbo za Salomo, yaravuze ngo kuboko kwa kw'ibumoso kuranseguye, ukw'iburyo kuramfumbase. Amen. Obededomu ngo yisegure isanduku ry'isezerano. Niseguye amaboko yawe
Yesu singitinya sunzo tumwicohere Yesu wacu we. Aramubwira ngo namenye ibanga ry'Imana Isiraheli we. Haleluya. Amaze ngo Abededomu barangije kwihana byose ngo Abededomu araryegamira, Abededomu ngo araryisegura. Imana aramubwira ngo Abededomu niki narabuze muri Isiraheli yose, Isiraheli yose nabuze umugabo nkawe, nari narabuze aho kuba mu Bafilistiya, nabuze aho kuba, ubu batureke ni njyewe nawe gusa. Oh haleluya, haleluya. Baramubwira ngo ubu batureke njye nawe gusa, nta wundi ni njye nawe gusa. Mu gitondo ngo Dawidi atuma ingabo ziwe, arabwira ngo nimugende mundebere wa mugabo tuze gushingura, tuze kumenya ibyiwe. Abatumye arambwira ngo ko twabonye ariho, ko twabonye ndetse akomeye, ati ibyiwe tuzaba tubimenyesha. Ngo bukeye ejo baravuga ati muzi n'ikindi noneho nawe kararya firiti, ati ntibirashoboka. Dawidi ati ntabwo byumvikana, ati tuzaba tubimenye, atuzi n'ikindi ahubwo ati Abededomu yadukiranye. Biravuga ngo Imana, oh haleluya, kuko yari yacumbikiye Imana, kuko yari yagaruye Imana mu rugo, icyari cyarabuze cyarabuze. Reka mbabwire, oh haleluya, ikigoye ntabwo ari ibyo bibazo uhanyuramo, ntabwo ari ubwo bukene uhanyuramo, ntabwo ari iyo nzara uhanyuramo, ntabwo ari ubwo bupfakazi uhanyuramo, ntabwo ari ubwo bugumba uhanyuramo. Igikomeye cy'ingenzi ni ugutunga Imana mu rugo rwawe, ni ugutunga Imana mu rugo rwawe. Icampa Imana ikaba mu ngo zacu. Aho Imana yageze hazaba amahoro, aho Imana igeze hazaba umugisha, aho Imana igeze hazaba ubumwe, aho Imana igeze hazaba ibyishimo, aho Imana igeze hazaba urukundo, aho Imana igeze nta matiko haboneka, aho Imana igeze nta shari haboneka, aho Imana igeze, oh haleluya. Icampa Imana igataha mu ngo zacu, Imana igataha mu ngo zacu. Abededomu ngo Imana ngo ihita yohereza ngo ijya mu mitima y'abakire bayoboka Abededomu. Kare kose se ko batari baramuyobotse? Yo haleluya. Niseguye amaboko yawe Yesu singiti nisunzo abiseguye Yesu. Niseguye amaboko yawe Yesu dokele vandalakos. Haleluya. Ngirya ibanga ryo gutunga Imana. Abatunze Imana bagira amahoro, abatunze Imana bagira amahoro. Ni kumuririmbyi aririmbye yaravuze ngo abicaye mu nkuge bafitemwe amahoro kuzageza ubwo bazasohokamo. Ariko aravuga ngo natwe dufite inkuge, n'agakiza twahawe na Yesu. Nimba ushaka amahoro ngwino wihitiremo agakiza, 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 agakiza. Ashimwe Yesu. Oh haleluya, haleluya, oh haleluya. Ashimwe Yesu wacu uzutunezeza, ashimwe Yesu wacu, ashimwe Imana duhaye Yesu. Ni kumwanditsi yanditse ngo ubwo itimanye umwana wayo Yesu ikamuduha ku bwacu izaburute kumuduhana n'ibindi byose. Amen, haleluya. Ngo Imana ngo iragenda ijya mu mitima y'abakire
kandi ntawazanye amafaranga. Muzasome Bibiliya ngo bose bagiye bazana izahabu, bakamubwira ngo Abededome we, twamenye amakuru yabaye iwawe, tuje kureba Imana iri iwawe, tuje kureba Imana iri iwawe. Za zahabu bakazizana kwa Abededome. Ngo ryahamaze amezi 3, Abededome yagize ubukire, arakira, abana be barakira, abuzukuru be barakira, utuvivi turakira, utuvivi n'utuvivi n'utuvivi n'utudesandase n'utuvivi. Oh, haleluya! Tarindi banga nuko yari yacuye Imana hehe mu rugo iwiwe. Amen. Reka dusoze. Nibwo Dawidi yaje kuvuga ati yo Abededome arankiranye burundu. Muzi ko Dawidi uwo munsi yahise anamufata amushyira mu baririmbyi, katari yaramushize mu bari, yaranamuzi se, ariko Yesu yaje iwacu. Yesu yaje iwacu. Yesu yaje iwacu. Haleluya. Yahise amushyira muri timu yo kuziramya inahimbaza, nuko Imana iratashe mu rugo iwiwe. Reka mbabwire, aho kwiri gutonda umurongo ku bantu, uzi gutonda kuri Yesu, kuko yikwemeye izi kwemeza n'abandi. Yikwemeye, ijuru ryakwemeye, ijuru ryagutereyeho vi, niyo abantu bavuga, niyo abantu basakuza, ntimukaza mutinda ku bantu. Abantu navuga ngo dore uko agenda, Imana ikavuga ngo dore uko agenda neza we. Imana ivuga ngo dore kiriya, Imana ikavuga ngo dore umwana wanjye we. Abantu navuga ngo isi we, Imana ikavuga ngo ayo ngo yeee, haleluya! Ashimwe Yesu wacu we, ashimwe Yesu, ashimwe Yesu, ashimwe Yesu, ashimwe Yesu. Oh, reka nkubwire, tukazutinda kubyo bakuvugaho, uzutinda kubyo bavuganye n'Imana. Abantu bakuvuga ibyo bashaka mu gihe cyabo, umwanya wabo, uko bishakiye, ariko tukazutinda kuco bakuvugaho, uzutinda kuco bavuganye n'Imana, uzutinda kuco bavuganye n'Imana. Uco bavuganye n'Imana kizasohora. Iby'abantu ni iby'abantu gusa, wowe gutinda ku bantu, uzutinda ku Mana. Haleluya. Ya, nibwo Dawidi yajya gutekereza avuga ngo Abededome aradukiranye. Ngo Dawidi ahamagara abantu biwe bose, ngo barihana baratura ibyaha byose, ngo barangishaza gucura isanduku y'isezerano. Dawidi amaze gucura isanduku y'isezerano, ngo rigeze iwiwe. Haleluya. Isanduku y'isezerano ngo rigeze kwa Dawidi. Dawidi nibwo yaririmbye ngo Dawidi abyinira iki Imana. Umugore we Mikali ngo aramureba amugayira mu mutima. Dawidi aramubwira ngo kubera iryo sharugize wivovote Imana ije mu rugo rwacu twari twarabuze, uzafutagize gute utabyaye. Mureke mbabwire, kubera Dawidi iryo banga yakoze yo gucura Imana mu rugo, n'ubu muri Israeli bahora bifuza umwami umeze nka Dawidi. Bahora bavuga ngo niyo unageze no ku maduka yabo usanga aho banditse ngo King David, King David, King David. Tarindi banga nuko yacuye Imana mu rugo rwiwe. Amen. Urashaka gucura Imana mu rugo rwawe? Ariko reka nsoze mbabwira ibintu 6 Dawidi yitwazaga. Turacari kumwe? Reka turene namba tukiri kumwe. Reka mbabwira ibintu 6 Dawidi yitwazaga. Amen. Ibi bintu nubyitwaza muri uru rugendo, Imana izabigufashamo. Dawidi ijambo rya mbere yitwazaga inkoni. Iyo dusomye ijambo ry'Imana Zaburi ya 23 biravuga ngo inkoni yawe n'ishimbo yawe nibyo bimpumuriza. Dawidi muri muzika aririmbye yaravuze ngo Yesu ni inkoni yanjye ngenderaho, Yesu ni inkoni yanjye ngenderaho. Dawidi yitwazaga inkoni, isobanura ngo ni ijambo ry'Imana. Ijambo ry'Imana niyo nkoni yacu tuzatwitwaza. Cya kabiri Dawidi yitwazaga inshimbo. Inshimbo ni iki? Inshimbo yari imeze nk'uku kw'inkoni, yari inkoni ariko igondamye. Iyi nshimbo rero niyo Dawidi yagiye imufasha gukora umurimo. Iyi nshimbo Dawidi yarayiragiranaga ngo n'igihe n'intama ngo zabaga ziri mu bihanamanga, ngo Dawidi yazigaruranaga iriya nshimbo zidatemba, ngo nizagwaga mu busha Dawidi yazikuragamo niriya nshimbo yiwe. Bivuga ngo niki? Bivuga ngo uwo ni umwuka wera, ni utuyobora, niho ruturagira umwuka wera w'Imana. Haleluya. Icya gatatu Dawidi yitwazaga umuhumetso. Murabizi ko kwabe na wa munsi, haleluya, wa munsi atsinda Goliath ngo yakoze. Amen. Haleluya, haleluya, haleluya. Yo, simwanya ugiye kuturangira nawe.
reka mbabwire Goliyati. Tuzamwumva Goliyati. Goliyati buriya biga Goliyati harimo amagambo abiri. Harimo ijambo goli na gota. Goliyati ni amagambo abiri. Reka ko yasobanura buke mu kanya gatoya. Goliyati bivuga bisobanura. Murabizi wa munsi Rusi tuzamwumva amakuru yiwe. Rusi nande na Naomi. Murabizi Elimeleki n'umugore wiwe Naomi. Inzara imaze kuba barasuhuka basukira mu gihugu cy'Imowabu. Simbitindaho. Imowabu ni mu gihugu cyavumwe, ni mu gihugu cy'ibyaha. Kandi abyara abana be babiri. Yaravyaye Maharoni na Kiriyoni. Umwe amwita Maharoni, rimwe risobanura ngo ni indembe, irindi risobanura ngo ni umunyantege nkeya. Niko yari risaba abana biwe bombe. Abo bana bo bita gutyo ukabatega nk'umusaruro. Izina niwe muntu. Arangije babana biwe barashaka, umushaka Orpa, undashaka Rusi. Rusi bisobanura ngo haleluya. Haleluya. Rusi abyara Rusi womatanye na Naomi. Haleluya. Ariko Orpa asubirayo, murabizi amateka si yatindamo. Baragenda. Rusi rero iyo dusomye ijambo ry'Imana biratubwira ngo Rusi yaje gushaka kwa Bowazi, babyara Esayi, babyara Obedi abyara Esayi abyara Dawidi, umwami wa Isiraheli. Amen. Orpa nawe iyo yaje gushakwa n'Abafilisitiya. Ashatswe n'Abafilisitiya rero, Orpa nawe niwe ukomokamo Goliyati. Niwe ukomokamo Goliyati. Wa munsi rero ijambo Goliyati birimo amagambo abiri. Goli ni Goliyati. Goli bisobanura Goliyati. Ati bisobanura ku musaraba, bisobanura Goligota. Byari bishatse kuvuga iki? Wa munsi Goliyati agwana na Dawidi. Ni urubyaro rwa Orpa wahisemo nabi na Rusi wahisemo neza. Ariko hashimwe Rusi wahisemo Imana ya Isiraheli. Hashimwe Rusi wahisemo Imana ya Isiraheli. Rusi wahisemo Imana ya Isiraheli yatsinze Goliyati wahisemo Abafilisitiya wahisemo nabi. Ariko Goliyati aravuga ngo sinshizwe, niyo yishe Goliyati, ariko ngo arongera kandi amutega ku musaraba. Kuko harimo ijambo goli na ati. Goli ni Goliyati, ati ni ku musaraba. Aravuga ngo nzongera kandi mutege ku musaraba. Wa munsi ku musaraba ni Goliyati wari ugarutse. Ni rwa ruzaro rwa Naomi rwa Orpa rwahisemo nabi, rwari ruje guhangana n'uruzaro kandi rwa Rusi. Ariko bigere ku musaraba kandi Yesu wacu atsinda Goliyati ku musaraba. Nakunezerewe mana. Amen. Haleluya. Ijambo ry'Imana ngo Dawidi umuhumetso, niko twari tubivuze. Uyu muhumetso Dawidi niwe yitwazaga umuhumetso, bisobanura ngo ni amasezerano. Mureke mbabwire ico turusha abanyamahanga tubarusha amasezerano. Wa munsi Dawidi ryawe yakozemo, yabwiye Goliyati, ngumve Goliyati we, nta sezerano ufite mu bwami bw'Imana. Nta sezerano ufite. Bini kwijana na Nehemiya, wa musari mwobe akazankike, Senebarati na Keshemu na Tobiya ngo bashatse kumuca intege. Arabwira ngo moye kunkanga, ndabizi ko nta mugabane mufite muri Yerusalemu. Utakurusha gusenga ntakaza gutera ubwoba, kuko nta mugabane afite mu bwami bw'Imana. Haleluya. Ngo nibwatangiye kubara, Dawidi arabara, aravuga ngo Goliyati we, ijambo rya mbere Goliyati we, tuzi Imana nyama na Isiraheli, ndewe ndakurusha amasezerano. Icya kabiri Goliyati we, nta n'urwibutso na rumwe ufite mu bwami bw'Imana, nta n'umurimo nimwe wigeze ukorera Imana ngo ikunezererwe, nta rwibutso na rimwe ufite. Niyo mpamvu ngutsinda, niyo mpamvu ngutera kandi kagutsinda mu izina rya Isiraheli Imana yacu, Imana asuzuguye. Ngico turusha abanyamahanga tubarusha amasezerano. Mureke mbabwire, niyo mpamvu muri mvyavuga ngo natereye umusozi ndaruha, ariko bambwiye kazaruhuka ndaruhuka. Mureke babwire, umusozi w'inzara urarusha, umusozi w'ubukene urarusha, umusozi w'ubupfakazi urarusha, umusozi w'ubukehe urarusha, ariko twumvijwe iyo tugiye kunanirwa twumvije tubwira ngo nimuhumure, ihangane, Yesu azagaruka. Iryo jwi ryatuzamwe tukumva turakomeye. Haleluya. Urugendo rugakomera. Ico turusha abanyamahanga tubarusha amasezerano. Haleluya. Cyakare Dawidi yitwazaga uruhago. Haleluya. Yitwazaga uruhago, bisobanura ngo ayo ni amasengesho yabera.
haleluya. Iyo dusenga ijuru riza rikinguka. Icya gatanu Dawidi yitwazaga amavuta. Haleluya. Aya mavuta reka nayo kuvuga yakomokaga. Reka mvuga Dawidi yitwazaga amavuta. Aya mavuta Dawidi ngo niyo yamufashaga. Munamere mvuga aya magambo. Haleluya. Aya mavuta Dawidi niyo yamufashaga n'igihe yaragiraga intama. Ngo igihe intama inzoka zazirumaga zikazikoma, ngo Dawidi yasigaga ya mavuta akomora bwa bumara. Ubundi kandi aya mavuta ikindi kandi yakoraga aya mavuta, haleluya, ngo Dawidi igihe ngo zaba intama zifite ibisebe ngo yazomozaga aya mavuta. Ubundi kandi aya mavuta Dawidi yigeze kuyakoresha kandi intama ngo zararwanaga. Amafizi y'intama zarwana cyane, sinzi niba ababibonye. Imfizi z'intama zirarwana, Dawidi yaragiraga intama zikarwana, imwe igaturuka nkuko yaturukiriye, indi igaturuka nkiri, zikaza zigakubitana imitwe ngo zikabishanya amaraso akava. Ngo bukeye Dawidi yigira ibanga. Dawidi ngo afata aya mavuta akazasiga ku mitwe wa za ntama. Ya mavuta asiga ku mitwe w'intama. Intama yaturukiriya insekurume, indi yaturukiriya, ngo zikaza zakubitana amavuta akanyerera, bakubitana amavuta hakanyerera, zakubitana amavuta akanyerera. Haleluya. Ngo birangire za ntambara, ya ntambara yahise irangira. Ya ntambara zarwanaga za mfizi z'intama ngo yahise irangira. Mu kanya imwe ikagenda yigamiye iyindi, yibwira ati se twafaga iki ubundi, ko dusa, ko turi bamwe, ko dutuye hamwe, ubundi twafaga iki, ubundi twafaga iki, ubundi twafaga iki. Uhereye uwo munsi intambara yararangiye. Uhereye uwo munsi doke sala bondela kotash. Uhereye uwo munsi urugamba rw'intama rwararangiye. Mureke mbabwire aya mavuta tuheze swaje cyuhera. Aya mavuta asobanura iki? Asobanura imbabazi. Nta kindi kizacomora ibisebe, nta kindi kizacomora ibibazo, ni imbabazi za Yesu. Ni imbabazi. Reka soze ku cya gatandatu. Masayata. Cya gatandatu Dawidi yitwazaga inanga. Dawidi ngo aracurangaga. Haleluya. Ngo yaracurangaga, ngo n'inyoni zirimo ziguruka mu kirere ngo zigategera uko Dawidi yacuranga. Ngo Dawidi yacuranga intama zikunamuka ngo ntizibe zikirisha, zigategera Dawidi ko yacuranga. Uzavugaga iki? Bisobanura gucuranga, bisobanura ibyishimo. Ni ku mwanditsi yanditse hari Filipi Pawulo ibice 4 yaravuze ngo muzamwishimira mu mwami wacu Yesu iminsi yose. Nongeye kubabwira ngo nimwishime, ineza nyimenywe n'abantu bose. Tuzatuburara twagera mu nzu y'Imana tukishima, twabwirirwa twagera mu nzu y'Imana tukishima. Uko turi kose tunyuzwe nako, kuko kurabaye, kuko dutunze Yesu. Haleluya. Reka dusoze. Haleluya. Imana iri mu rugo rwawe. Imana wayihaye umwanya mu rugo rwawe. Ninde ushaka gutahana Imana mu rugo rwiwe? Nahaguruke dusenga Imana. Dusenga Imana. Mamavuta Yesu mbone kwaka, mamavuta ndakwinginze, mamavuta Yesu mbone kwaka burinde turirimbe Ziana tugusingize, wewe mwama twarabami, Yesu tugusize. Amen. Muzi n'ikindi? Tuzajya mu ijuru. Uko nukuri tuzajya mu ijuru. Kansoze mbaza ngo uwabaragize intege nkeya muri we, yumva nta Mana iri muri wiwe, yumva rwose Imana yarimutse, hari aho Imana izayimuka, yumva Imana yarimutse mu rugo rwe, nta yakicumva ku mutware we, ku bana we, nta Mana akicumva mu rugo. By'umwihariko zamura ikiganza cyawe, aho uri tugufashe. Wabaragize n'intege nkeya,
reka mvuge n'iki ngiki, waba waragize n'intege nkeya, waragendeye mu byaha, ariko ngwino tukwingingire Yesu. Waragendeye mu byaha, ngwino Yesu arababarira, ngwino utahane Yesu mu rugo rwawe, ngwino urabona amahoro, urasinzira, urabona ibikwiriye, urabona amahoro, ibintu biragenda neza. Ni ucumbikira Yesu, nuheze Yesu ikibanza, Yesu nataha mu rugo rwawe. Haruhari wagendeye mu ntege nkeya zikabije, wagendeye mu byaha runaka, ashaka kwiyegeranya n'Imana, nazamura ikiganza cyawe tumufashe gusenga. Zamura ikiganza cy'abahuri, Imana iguheza umugisha. Kandi namba hari nanone wajya guterana uyu munsi, yumva ko muri we atari yakira Yesu kumwami n'umukiza wiwe, yumva ko muri we atari yafata icyemezo cyo gukurikira Yesu ubuzima bwiwe bwose, nawe nazamura ikiganza ciwe. Muri Yesu harimo amahoro n'ukuri, muri Yesu harimo amahoro, muri Yesu harimo ubuzima. Mushiki wacu wakomeje azamura, niyigira hafi tumusabira Imana, igira hafi, tambuka ngwino hafi, ngwino wigire hafi, dusenga Imana, ngwino dusenga Imana. Imana igufashe, Imana igushigikire, Imana ikwishimire, Imana iguheza umugisha, Imana iguha umugisha. Harundi nawe waba uhari, naze ngwino Yesu, wongere wumve Yesu mu rugo rwawe, ngwino wongere wumve Yesu mu buzima bwawe, ngwino wongere wumve Yesu agenda muri wowe, ngwino wongere wumve Yesu ari mu buzima bwawe, ngwino Yesu mucure mu rugo rwawe. Haleluya, haleluya. Reka dusengere mushiki wacu. Mana yera, Mana yacu, Mana yacu we, Mana ugira neza. Uyu ni mushiki wacu aje imbere y'amaso yawe, yagendeye mu ntege nkeya, ntabwo yabashije gukora ibyo ushaka, ntakikumva mu rugo muwiwe, warimutse warabunze, warimutse mu rugo rwiwe, ariko arashaka kongera kandi kugucura mu rugo rwiwe. Ubabarira ibyaha yagendeyemo, ibyo yakoze n'ibyo yavuze byose Mana, ubabarira ibyaha byose. Nawe n'uwawe waramupfiriye, waramubabariye igorigota ku musaraba, wongere kandi umwishimire, wongere umugirire neza, amazina yandike mu gitabo cy'ubugingo. Ubabarira ibyo wavuze byose Mana, kandi umuheze gukomeza muri uru rugendo. Ubwo uzagaruka Mana, n'abazumva izina ryiwe, abana nabo mu bwami bwo mu ijuru. Tumusaba imbaraga z'Umwuka wera, kandi umwakire umwishimire, ni mu izina rya Yesu tubisabye. Amen. Mugihagaze rero, Imana iguheza umugisha. Ubwo uraganira n'abayobozi ba hano, diakoni mushumba, dusengera Imana, dusengera Imana, dusengera Imana. Sengera ababera bose bari hano, ubasengera Imana. Reka dusenga Imana igaruka iwacu. Haleluya. Impamvu biducanga nuko Imana yagiye idahari, ariko Imana nihaba izaduha ibyo twifuza byose, tuzaba turi kumwe nayo muri iri teraniro. Mana, ijambo ryawe turaryumvishije neza, tumenya impamvu nyinshi tuba twenyine tukiganyira, tumenya impamvu nyinshi zituma utuba kure, nuko utari kumwe natwe. Muri iri teraniro duciye bugufiya, abagabo baciye bugufiya, ababyeyi baciye bugufiya, urubyiruko ruciye bugufiya. Turagukeneye iwacu, turagukeneye mu miryango yacu, turagukeneye. Ngwino, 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 ngwino utahe mu bugingo bwacu. Ngwino, ngwino, nubana natwe mu ngo zacu, nta bibazo bizahaba. Nubana natwe mu kazi kacu, nta bibazo bizahaba. Nubana natwe mu murima wawe, uzatera imbere. Niyo mpamvu muri kano kanya turakwinginze, ngwino, ngwino ubane natwe. Buri muntu ku giti cye, buri muntu mu ruhande rwe, turagukeneye, turagukeneye, turagushaka, turagukeneye, turagukeneye, turagukeneye. Ngwino, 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 ngwino ubane natwe. Turagukeneye Mana, turagukeneye Mana, turagukeneye Mana, turagukeneye Mana, turagukeneye Mana.